Kwa cumi n'eshatu z'ukwa kane bibiri cumi n'umunani gahunda Odarines Oro de Problematic Society Members I mean Rwandanese here in Rwanda impfubyi zose buri buri iz'umubyeyi umwe abakene abacika cumu nimukomere Imana irabazi abapfakazi n'abapfakaye mwese nimukomere kandi mukomereza Imana irabazi izabitaho nta kabuza abakene mwese murangwe no gukomeza kwihangana Imana izakora umuti ihindure ibigoye ibihinduremo ibigori igaburire abashonje abana bato mwese Imana irabazi mwige mukurikize umuco gakondo nyarwanda yahozeho kuva kare kose nibya handi mubyige mubimenye ariko mwite kuri gakondo nyarwanda abasaza n'abakecu mwese mu Rwanda n'ababa mu mahanga nimukomere kandi kindi mukomereza turabazirikana mwese ibihe byose inshuti z'u Rwanda mwese turabakunda kubw'imeza n'ibyiza mwifuriza u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange ndetse n'umwihariko turabibashimira mukomerezaho ntimuzakureho muzafatire kuri urwo ruzitiro birahagije Imana mwese izabitaho izabishura izadusangiza twese hamwe ku isi akabisi na gahiye nubwo wenda kagoye abo ku isi ariko Imana izakora umuti wanyuma twese edusangize akantu kamwe twese kandi kadukwe akanini na gato abakire n'abakene bose izabasangiza akantu kamwe kandi twese kaduhaye kizaba ari ikimenyetso cyo guhazwa koko kandi tuhagizwe na gato ubwo nta kabuza akanini ntabwo kari kuzabura kuduhaza Yara hos, biri hos, bizabara semuba. Ariko Imana izadusangiza agato iduhe urugero kuko n'ubundi sanswe bikora. Ariko izabemeza kuri finali zerekana ikimenyetso cy'urubanza cyangwa cy'ingororano ingororano nziza ibihembo kubabyubahirize murakoze cyane nitwa umusaza ukuri barafinda Sechikubo Fred umunyapolitike mwiza umunyapolitike w'amahoro w'i Kanombe ufite impamvu nziza nyinshi 200 mu Rwanda hose bose bakunze imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga kuri Facebook wabihabona kuri Google Plus birahari kuri Twitter birahari
WhatsApp birahari, Instagram birahari. Nje ndi umusaza barafinda Sechibo Fred, umunyapolitike mwiza w'amahoro mu Rwanda hose, nkabambarizwa kuri inomero ya telefone ikurikira: agasaraba 250 78 4 6 2 2 ndi Kigali Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali mu kagari ka Kamashashi mu mudugudu wa Kindege ndetse n'indege zinyura hejuru y'urugo rwanjye aho ntuye izijya kururuka ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cy'i Kanombe n'iziguruka zose zitaha mu mahanga cyangwa zigana mahanga zogoga ikirere Imana twese yaduhaye dusange. Murakoze cyane kubw'iyo ngingo no kubw'izo mpamvu zose nasobanuye haruguru hari n'izitabwa mwese mukabizirikana. Imana izakora umuti kubera imyumvire imwe mu mujyi umwe. Tuhiga ibisubizo by'ibibazo ikiremwamuntu gifite ku isi ushingiye aho uri hose utuye ahariho hose. Murange no kwifata neza, mube intore z'Imana ziharanira ukuri, amajyambere, ubumwe bwa buri muntu, nta vanguri ryari ryo ryose. Murakoze. Perezida wa Ruda mu Rwanda hose, perezida wa Ruda barafinda Sechibo Fred. Perezida wa Ruda mu Rwanda hose, perezida wa Ruda.